Hakundi wa mugabo niki gituma wanga ko njye Kigali? Kigali. Ubu hari igihe rimwe nzifora uwo mutwe nkawusatura. Kandi ndakwiyamye. Ijisho ryanjye rirakeba. Nge amaso yanjye afite ubugi. Naramukebye se. Waretse ntazabwira Melissa ko namubabariye. Sibyo? Nyine nkamwereka ko namubabariye byarangiye. Akaza hano tukamukubita na twanashaka tukamutwika. Reka kumutwika badufunga bw'akazi. Uziriya yanyemereye kunyijyana. Urangije urazira bivangavanga urabidobanganya bigira gato. Zoziri wabonye aho mukwe ajyana nyirabukwe. Ntawe ugomba kujya rero. Nzajyayo. Hapo ubundi mva hejuru. Ujya kutajya hejuru. Mari. Sohoka n'umushyitsi wawe. Umva, Mari urabona ukuntu avuze? Uvuze mu iki? Ni cya kirungo washize. Ushaka kujabura n'inkono utatetse. Uretse kubyo wakunguka ngo amasaha ya mu gitondo unywa inzoga ko akazi wakamwe ariko akazi karangiye. Aha, amafaranga se ko ari munangi. Uretse numve. N'amazi ayiki akonje Mari akonje ariko se aragera ashyuye. Ariko rata ni abasirimu. Ni ukuvuga ngo aka ni akabindi ka kizungu. Munyagwa nta no kumva n'utuzi twariwe. Iyo utibeshye ngo nzane iruhande rw'aka kabindi kawe. Iyi niyo gaze se? Nyine. Umva, kuri radiyo bajya babivuga ngo tureke kwangiza ibidukikije, ngo tureke amakara n'inkwi, ngo tugire gaze. Funguye izo ntoki zashya. Ambeshyaga. None se waterekaho gutya bigashya? Muri wese ngaho hehe ngaho amafirigo ngaho amagaze ngaho iki ngaho iki mu minota ingahe itanarenga 10 uri hano. Agasambo. Agasambo se iyo uretse kuva nagera aha ngaho wanyakirije. Keretse iyo ureka ukanywa ziriya hari. Enda wakarura umbeshya ngo nani wese wangiza umutwe. Ndagenda ujye.